dufite ijwi rya mugenzi wacu muheto ntago ari muheto misi yitwa muheto Bertrand mwebwe mumuzi nka B Threy n'umwana wo mu gitega hari iwacu kabisa nsuze n'abantu bo mu gitega reka tubanze tumwakira tubwire iyo show y'abantu 14 nayo uko yari imeze ni show yavugishije abantu benshi cyane ari kigaba bataba baraperi rya bibwira ko bakundwe kandi wapi nonese ni gutekiro rikiza amabantu 14 iya exhibition nago wundi ni festival ariko kubera ko ari festival yitwa Africa Festival. Africa Fest rero ntabwo iri based on music. Impamvu twari tunagiye muri ya fest ntabwo ari fest yo kuririmbira abantu benshi nta nubwo natwe twari tubiteza abantu benshi kuko ni festival festival itegura ikanashyira mu bikorwa event yo kumurika imico yo muri Afrika nyinshi ishoboka harimo imyambaro imitako udukomo nk'imitako ya Kinyarwanda natwe mbere yuko turirimba twabanje kugenda tumenya nyine iyo festival yariyo twagombaga rero twebwe gususurutsa abantu bitabiriye iyo murikagurishwa ntago twagombaga gususurutsa abafana bacu wapi diri yari imeze gutya twari turi kwamamariza umuvandimwe wacu wasanzwe azi kuntu murikagurishwa rye rimeze hanyuma twebwe dushaka ko nawe imurikagurishwa rye rijya kuri spotlight hanyuma rero tubimufashijemo njyewe na Bushali ni ibintu byumvikanaga abantu kugira ngo bayivugeho ko babayimenye ariko intego yayo ntabwo ariyo bavugagaho intego yayo we yashakaga ko iba iri kuri spotlight naho ubundi kunayitegura ibirimo nimba ari amafaranga aba yavuyemo kare n'ayacu nyine tugomba gukorera kubera iyo deal yose ukuntu iteye hanyuma hakabamo kugurisha ibiryo bitetse kinyafrika manifest naba abantu ntago baje kuri stage kureba music bari yabonyine gusa wabonye iriya foto abantu kujya bave mu rujijo n'abantu bakeya cyane bari batwumvisha tugiye guperforminga babitabiriye bikagurishwa abenshi ni nk'abanyarwanda nuko tutabazi nyine ari abanyamahanga bibera mu mahanga ya diaspora nabo ariko abenshi nta muntu waje aje kureba Bushali na B Threy oya abantu baje mu murikagurishwa ariko haraza kubaho igice cya music bariya bo baje kuba close yacu bakatukabaririmbira urumva baranamunyarwanda nimba rimwe ifoto y'abantu 10 byanze bikunze nta n'umunyarwanda harimo nk'abanyarwanda batarenze batatu kuko twari kuba twahise twicarana nabo nyine tukabanza tukaganira ko twari twabishimiye gusa bo ni abantu bari bizeye kumurika ibikorwa byabo bumva umuziki aho uvugira baraza kureba ahantu yari yabereye ukuntu hangana uhamenye ubwo wamenya yuko imurikagurishwa ry'undi mugabo ryari ryabaye yo so ubwo kuba bitari musical rero si ikosa ryacu nta nubwo kandi twe duha agaciro abantu mu gihe uri gukorera amafaranga y'umu client cyangwa se ikindi kintu in this business uragenda ugakora abantu baba batendinze nk'iyo concert ntabwo ari concert nk'abantu batendinze festival ni abantu bitwa agaciro niyo baba ari abantu babiri festival niyo yaba yajemo abantu babiri abo ngabo bose twebwe tubaha agaciro atariko nanone ntabwo byari igitaramo byari festival ubundi pundi festival ni iki iserukiramuco ni uruhererekane rw'ibikorwa birimo kurya kunywa kugurisha kumurika imyambaro kugurisha ibikorwa bitandukanye bifitanye isano n'umuco ntabwo bitandukanye cyane n'igitaramo usanga nka venkile yateguye igitaramo wenda tuvuge mu Rwanda ndetse kikaba ari ukuza abantu bakaririmba bagataha iserukiramuco uzasanga abantu bari kugurisha imyenda bari kugurisha uduseke bari kugurisha ibihangano bari kurya bari kunywa bitandukanye cyane n'igitaramo kirangira ari nabyo mu Rwanda tutari twageraho ntabwo twari twagera urwego rwo gusanga tugira nk'iminsi itanu hari iserukiramuco umunsi hari abakorobate ejo hari abanyamideli ejo bundi hari abanyamakuru batari ibiganiro bya showbiz ejo bundi buriya hari abantu ba fashion undi munsi hariho umuhanzi undi munsi hariho umudj hari ibyo kurya hari ibyo kunywa harimo ambiance y'imikino y'abana ibyo niyo concept y'iserukiramuco kandi harimo imico itandukanye kuko niba umuntu ateguye iserukiramuco ry'iminsi itanu hari abanyamahanga bazaza bakibona mu byo kurya byabo mu byo kugura mu byo kwambara bagasobanurirwa ubukerarugendo bw'icyo gihugu ari nabyo B Threy yavugaga iriya stand niba yari iriho product runaka bo bakaba basabwa kuba bahari gusa byumve nk'uko ya expo gahunda y'igikono usanga umuntu uri gucuruza wenda imyambaro anafite umudije uri kuba yakwe musinga yadja ushobora kuhagira cyangwa ntuhagire ariko umuntu ucuruza bagacuruza nabo rero isuruka mucu bitabiriye ni logique kuko ntabwo twabonye wa mugana abantu bicaye ari abafana ibyo bikorwa byose uri kuvuga byarebwe n'abantu 14 muri karana gastand bari bariho ibindi byuma ntabwo wabitwetse kuko wabonye ko ifoto ntagikwereka ngo
inyubako itangira ikarangira he stage ni yihe ubona ko ari abantu bahagaze abandi bari ku kantu na gastand standura bizi ko iriya nta stage wabonye ko nta stage batweretse nta masound batweretse nta gwatweretse abantu bice bari kurya muziki bitandukanye cyane nuko bari ko bari mu gitaramo abantu ari bake cyangwa sari benshi nabyo bitiriya swanero stand mu festival masuruke mu cyo bari amasano kandi kigaro bizi ejo mundi haba Tiniyari do Kigali twari dufite stand iriho abantu batanga ibiganiro aho imyenda aho amasinema aho amatiyatiri aho ibintu runaka agastand ugiyeho umuntu akifuzo zani ko nyine ugaragaza